Njyewe Barayoga, nkurikije itegeko kuwa 15. Muretse, bwana nyakubahwa, oya, buretse, buretse, buretse. Uturutse. Buretse. Uyu se waturutse umanutse mu bicu? Nta gasuzuguro. Amanutse mu Mundekere umugabo, ndekere umugabo, mundekere umugabo. Sécurité! Uyu mugabo ni uwanjye. Yesa. Uyu mugabo ni uwanjye. Yesa. Ndekerayo. Bigenze bite? Basezeranye. Bigenze bite? Bati ni uwanjye. Bigenze Ni bite? uwanjye, nta n'umuntu uzamunyagura. Nta soni mwebwe murambisha yuko Buretse. Bigenze bite? Uyu mugabo ra. Bigenze bite? Ntabwo nabyemera. Mada, tuzi, mada, tuzi, tuzi. Bigenze bite? Namwe mwanga kumpamagara ngo mumbwire ko. Yadukinishije, yadukinishije. Mundeke. Yadukinishije, mada, ni umugabo wawe? Ni uwanjye. Ni umugabo wawe? Baranabyaranye. Security! Yes sir. Ibipimo. Yes sir. Uramuhana nawe. Umugira. Uramuhana nawe. Umugira we. Basore. Uramuhana nawe. Mwe, hanze, mwe, mwe, hanze. Basore, basore hanze, basore hanze, basore hanze, basore hanze, basore hanze. 0001. 0001. 0001. 0001. 0001. Mujyane mwe. Uwanjye. We. Basore hanze, basore Mujyane hanze. mwese. Turajyana. Basore hanze. Turajyana. Mujyane. We. Turajyana. Hagarara, mwicanga urukiko, hagarara. Nzajya nje kureba umugabo wanjye bari gusezerana, ntabwo yakira. Tega. Tega ariko sa. Uzi inyenyeri bayimerewe, inyenyeri bayimerewe. Umuntu Kujya afata abantu abantu nk'aba ngaba bigagaza, baba bigagaza, bigagaza, bigagaza mu rukiko, bamuzi, bamuzi. Umuntu azajya abyarana n'umuntu yambegeraga akankunda, none yisezeraniye. Sécurité, mujyane, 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 umushyire mabuso. Uko byatangiye. I don't want peace. I want problems always. Usaba abageni bahageze ntakireho kabisa. Ubona embouteillage nyinshi, ntabwo ari njyewe nawe. Sécurité, iriya modoka yashyize muri parking, ndaje. Muraho? Yego. Nakoze kwitabira ubu bukwe bw'abavandimwe bacu. Nitwa Barayoga, executive w'umurenge wa Rwiziringa. Nk'uko bisanzwe, hari amabwiriza tugomba kubanza guha abageni. Munkundiye kandi nkaba mushyitse mukicara, nta kibazo. Dufite umukwe n'umugeni. Umukwe yitwa Makoti. Makoti arahari? Tukagira umugeni we benda gushingana urugo, Nyiramucyo. Nyiramucyo arahari? Aha. Nk'uko nabibabwiye, uyu murenge wa Rwiziringa, repubulika nzakuzengereza. Ikintu kigamije cyangwa tugamije, twebwe tuba tugira ngo abashakanye ingo zabo zihore mu mudendezo no mutuzo. Hanyuma rero, nshingiye ku itegeko. 252/15, ku bijyanye n'imibanire y'abasezeranye byemewe n'amategeko. Ni ukuvuga ngo mugomba gusezerana, hari ibintu mugomba gusezerana biri mu bice bibiri. Hari ugusezerana ivangamutungo muhahano no gusezerana ivangamutungo risesuye. Nkabaza umukwe wacu tubona ahangaha imbere witwa Makote. Makote, muri ayo mate muri ku gusezerana, hari isezerano gusezerana ivangamutungo risesuye n'ivangamutungo muhahano. Uzasezerana iki n'umufasha wawe Nyiramucyo? Yewe, nzasezerana ivangamutungo, oya, buri wese nzasezerana nawe gusa, ntabwo tuzasezerana ivangamutungo. Urakoze cyane, bagukomera amashyi. Nyiramucyo, dukurikije itegeko nshinga ryo kuwa 16/885), repubulika nzakuzengereza, uzasezerana cyangwa se ivangamutungo uzasezerana na Makote ariwe mutware wawe ni irihe? Hari ivangamutungo risesuye, hari ivangamutungo muhahano. Uzasezerana ivangamutungo cyangwa n'umuhahano? Urakoze nyakubahwa. Njyewe nzasezerana ivangamutungo risesuye, kuko abantu iyo babanye bombi ari babiri, baba bagomba n'ibyo bafite byose aba ari ibyabo bombi. Hanyuma twagiye kuri Makote. Makote, ko umufasha wawe avuze ati nzasezerana ivangamutungo risesuye, uremera kugandukira umugabo cyangwa umugore wawe cyangwa? Uyo njyewe, reka nkubwire, njyewe niyubakiye inzu yanjye nayikoreye njyenyine, niguriye imodoka ari njye njyenyine wayikoreye. None ngo njyewe njye kuvanga umutungo, wazanye iki? Wazanye iki? Mbwira, wazanye iki? Njyewe njye kuvanga umutungo ari njye wabyubakiye njyenyine? Nyakubahwa, nanjye ntabwo nasezerana n'umugabo utunze ibyo nanjye nkagira ibyanjye. Niba atemera ko duhuriza hamwe umutungo wacu twembi, tugafatanya, tugashaka n'ibindi byongera ku byo dufite, ubwo nanjye Ubwo ibyawe se, ibyawe ni ibihe wazanye? Ibyanjye ni ibihe? Wanyemereye iki? Wazanye iki? Vuga. Wazanye iki? Wazanye iki usibye Byonyine kukwemera birahagije. Kunyemera se uwo ni umutungo wazanye? Byonyine kukwemera birahagije. Ubwo se ni umutungo yazanye muyobo? Ariko mujya mugira, njye niba nanze Hari kuvanga n'amafaranga nigeze kumuha muri Ndagira ngo mutange ituze, nongere mbahe andi mahirwe ya nyuma, mwongere mwicare. Abantu bawe koko. Mwicare. Nshaka yuko ibi bintu mubanza mubyumvikaneho. Tugiye kubaha akanya gatoya k'umwiherero k'iminota mikeya. Mwe musohotse mujye hanze mubiganireho, muze mwafashe icyemezo cy'ibintu mugiye gusezerana. Yewe, icyo nzi ko ntabwo nasezerana nawe umutungo kandi n'ubundi narayihigiye. Nta mafaranga naguhaye yo kugura amabati se? Biriya 300,000 urumva nari nabitora? None se icyangombwa si njye cyanditseho wari Niba uriho? kikwanditse, ariko nanjye naguhaye amafaranga. Urashaka njyewe two nigereho ngo tuvane umutungo? Nsubiza amafaranga Hano ntabwo ari mu yanjye. ruhame. Sécurité. Subiza amafaranga yanjye. Sécurité, basohoye. Subiza amafaranga yanjye. Sécurité, basohoye. Subiza amafaranga yanjye. Mbega abageni, ko numva arakasamutwe! Ariko giti, nanjye mfite ikibazo. Njyewe ntabwo natuma umuhungu wanjye asezerana n'uriya mukobwa ngo bavange umutungo, kuko hari ibintu se yamusigiye. Yasize amuhaye umurage, amusigira imodoka, amusigira isambu, amuha umunani. Uriya mukobwa, nubwo umuhungu wanjye amukunze, waba ni mu bakene, ntabwo natuma rwose bavanga umutungo. Ibyo ngibyo mubyihorere, uko barabisezerana nibo barabitamo. Sécurité, ntabwo bararangiza mu mwiherero, iminota yashize, turimo dufite gahunda nyinshi. Mureke, amureke. Yasebeje. Ariko iri ni itegeko nshinga ryatowe rikemezwaho n'abadepite. Aha. Uramurekera, baramutwara. Mu byo mwumvikanye, muvuze ko bigomba kugenda bite? Murasezerana ivangamutungo cyangwa ivangamutungo isesuye cyangwa imuhahano? Ngewe rero muyobozi, ko mbona uyu murenge wa Rwiziringa, yo ubundi nitwa Makoti, ubundi mbere na mbere mwene Sebishogori. Ubwo niba narashatse amafaranga mu rugo, ndabizi bampayemo duke, na mera arabizi, sibyo? Nawe arabishona. Ngambwira ukuntu njyewe ndi bufate ino nkangu, sibyo pe? Iba ifite utuntu twayo yikoreye ikatuzana, nyine utuntu nyine iba yarikoreye nyine tu, sibyo muyobo? Hari ukuntu umuntu aba yagize gutya akigira ubukaro n'ubuceri bwiwe, none ngo ino nkangu ngo irashaka kuza ngo mu rugo nyine, ngo ijye ivamvara mu madiva yanjye niguriye, urumva nta n'ikintu yigize ikura iwabo. Nirangiza, urikumva, byereka mbanze nyine mbanze muha ukuri, abanze ashoneho nawe yo. Ariko ibyo ngibyo muba mwabiganiriye mu rugo? Mu modoka yanjye. Mu murenge. Kamanza nyine mubwiye mu modoka yanjye ijya igenda yayivimviremo, yateyemo utubuno tubiri, urumva? Nirangiza ngo yamba, nirangiza ngo ari njye wiruhiye uduhiga, ibaza. Ariko urumva nawe ibyo bintu. Nyakubahwa. Ninde urwaye? Nta n'amafaranga yanjye. Ninde urwaye ijambo, wowe? Bafunge. Ijambo bamuhaye. Hari ijambo wumva ukuntu ino nkangu, urumva, wenda ndabyumva ko hari utuntu yazanye, ni nacyo nyubahira, urukumva. Mwese mutuzi, mwese mutuzi. Ubu nijye ufite ijambo hano kubera yuko ari njye ukuriye umurenge wa Rwiziringa, biba byumvikana nanjye, kandi hejuru ntanjye haba hariho amategeko asumbije. Ikintu dushaka kumenya, murasezerana irihe sezerano? Ivangamutungo risesuye cyangwa ni ivangamutungo muhanga? Un point finish, s'il vous plaît. Nta yandi magambo menshi nyine. Muma ijambo. Yego. Njyewe nafashe umwanzuro, sinsezerana nawe ivangamutungo kuko nta mutungo agira. Urakoze cyane. Wowe urabyumva gute, wowe nyamukuru? Ngewe nta amafaranga yanjye. Hano ntabwo ariho bishyuriza. None biragenda bite? Inzu ajya kuyubaka, amabati twarafatanyije kuyagura, nta amafaranga yanjye. Muzi neza yuko Namuhaye 300,000, nyuma yaho ndongera mukubita amafaranga 450,000, ubwo yose hamwe ni 750,000. Ntayansubiza. Ikintu kiriho, ujya kuyamuha hari umuntu wabirebaga cyangwa inyandiko mufitanye? Urakoze nyakubahwa. Hari abantu, hari abatangabuhamya bari bahari, hari inshuti ye imwe yitwa Theo yari ihari. Narabirebaga. Urabireba? Eh. Waduha ubwo buhamya? Ahubwo yarayamuhaye, narabirebaga nyakubahwa. Niyo ntumbeshye ndagufunga. Cyane. Urabireba? Hari n'ibintu yakuye iwabo byinshi narabibonye, nubwo Makote yavuze ngo nta bintu yakuye iwabo, ariko yabikuyeho byinshi cyane. Hanyuma rero ibyo ngibyo ndabyumvishije, kandi tugomba kugira gute kubikorera ubusesenguzi. Kandi ntabwo twafata Amakote ngo tugiye kumwishyuza amafaranga tutabanje kugira gute gukora icyitwa enquête. Turimo Ariko niwe turajya yabitangiye. Aha ibyo tubyihorere, ngaba wicaye. Hanyuma rero ndagira ngo guhera aka kanya, guhera ku itariki ubu bukwe, ndabona mwebwe mutaje kuzisezerana, ahubwo mwaje mu bintu by'ihangana, yewe. Muyobozi, murakoze kuba mumpaye ijambo, kubera ko uyu nguyu yavuze ngo yamuhaye amabati, akaba uyu nguyu ntari kubyemeza ko hari ibyo yazanye, ndemera dusezerane. Mubakomere. Ndabyemera. Bakomere amashyi. Ntabwo baruhije inkiko, ntabwo baruhije ubuyobozi. Hanyuma rero nkongera nkabaza aha, nuko sha mubakomere amashyi di. Usome. Aba okay, ibyo babyita romantique. Hanyuma rero abageni bacu mwahaguruka mugasezerana. Ndabanza ngewe, iri ni idarapo rya repubulika. Wowe Makote, uremera ko gusezerana n'umugeni wawe Nyiramucyo? Ndabyemera. Urabyemera. Nkongera nkajya ku rundi ruhande, Nyiramucyo, uremera kuba wasezerana n'uzakubera umugabo w'iteka ryose, Makote? Ndabyubaha. Urabyemera. Hanyuma rero Makote, ni wowe ugiye kubanza gufata ku idarapo, noneho urahire, urafata ku idarapo. Makote, ugiye gusubiramo aya magambo ngiye kujya nkubwira. Iyo uvuga ngo: "Ngiye Makote." Ngiye Makote. Maze kumva. Maze kumva. Ibyo Repubulika. Ibyo Repubulika. Nzabazengereza. Nzabazengereza. Iteganya. Iteganya. Nemeye nta gahato. Nemeye nta gahato. Yuko. Yuko. Nyiramucyo. Nyiramucyo. Akubera umugore. Ambera umugore. Byiyemeje nta gahato. Muyobo, si uko ko ndi ndabyemeza nta gahato, mwazanye n'umusekirite, turi gusezerana hari n'umusekirite aduhagaze hejuru. Umusekirite? Ibi ni mu mategeko. Muyobo, aka ni agahato rwose. Dore mwazanye n'umusekirite kandi aduhagaze hejuru, ubwo se turi gusezerana ni agahato rwose, turi gusezerana. Urashinzwe umutekano. Yagize ubwoba. Utangiye kugira ubwoba. Ya, uyu nguyu se wowe wundi arabaza ucingiza ubwoba n'ubwo iwawe. Amugize nakubonye. Uzajya wemera? Nzajya nemera. Kuba inganzwa? Oya muyobo, ntabwo naba inganzwa. Yewe we, na papa nigeze aba inganzwa, nkanswe papa papa ntuza shobori yigeze aba inganzwa. Gitifu akubwira. Ntabwo naba inganzwa, nkumva. Wemera ko? Nemera ko. Nyiramucyo. Nyiramucyo. Uzajya umufasha imirimo yo mu rugo? Kare kamwe, ibyo bintu iwacu ntabwo byigeze biha. Imirimo yo mu rugo se wigeze ubona umugabo akora imirimo yo mu rugo? Umugabo Irindi ubu ngubu tegeko. Reka nkubwize ukuri muyobozi, umugabo ntabwo ajya akora imirimo yo mu Ari rugo. njye nawe Umugabo ajya gitifu. guhiga, Ari njye nawe gitifu. agatwara imodoka, agahiga ibyo mu gasozi. Umugore niwe umenya abana, akanabaheha, sibyo? Sirivo. Niwe uheha abana, umugore njye ntabwo S'il vous plaît. Hari abashuti. S'il vous plaît, tuza. Ndabyumva. Ubu turi mu iterambere, turi mu buringanire. Aha nibajye. Irindi tegeko ryanditse hano: nutaha, Nintaha, ugasanga abana ngasanga abana ntibarava ku ishuri, barava ku ishuri, umugore ntawe uhari, umugore ntawe uhari, uzabatekera ibyo kurya. Akaba hari abashuti, njyewe mbatekera ibyo kurya? He, umugore se yabwo yaba yagiye kikugura, yaba yagiye gusambana? Nose yaba yagiye yandi, kandi umugore akazi kari ako mu rugo, kikaba yaba yagiye gusambana, ubwo ngubwo nibwo wenda yajya agiye. Ariko musore, Muyobozi. waje gusezerana Reka, na reka, waje nanjye gusezerana. rwose. Ariko mwebo hari ibintu rero mwebwe mushaka gukoresha Ntabwo umuragaha. nakwemera ko umwana wanjye aba inganzwa. Sibyo rata, sibyo rata, mere wamwumvishije, mwere abashona ngo yaba ingana. None ibyo byo gushona no kurigata, ibyo muri kuzanamo hano. Umwana wanjye akajya Rata mere rata, ntarebi mere wanjye. Wakoze umwana iwacu ntaho byabaye. Yose umwana ninga mwaraduhaye ka kanyukumba, harya babyita bwa burozi. Ngo ni karyukuri. Muyobo, ibyo bintu ntabwo bibaho. Ariko ngo mutuze, mbabwire ikintu kimwe. Impamvu uri gutera bino bintu nawe, mutuze, reka ubanze usezerane, ibindi ababwiranye. Uremera yuko? Ndemera yuko. Umugore wawe. Umugore wanjye. Ugomba kumuhahira. Ibyo ngomba kumuhahira. Ikindi cya kabiri. Ikindi cya kabiri. Igihe adafite akazi, uremera ko uzajya umutunga nta kibazo? Ibyo ngibyo ni inshingano zanjye nk'umugabo. Ese ubu wanditse wa mugore we, wambaza iki? Watse ngasezerana cyangwa ukavuga ngo Gutera amahoro. Ubundi si byari bikiri. Gusa ari kurya inzara muyo, ari kurya inzara, wanditse nkabivuga. Niba nemeye ko nzasezerana nkaguhahira, urumva ari ikosa nkoze? None se ni uzamahira? Cyangwa njye kuyanywera, ubundi nzira aho ntanasinze ubu. Ibintu ni uburinganire. Okay, uyu mwana azi ubwenge muko, uyu mwana azi ubwenge. Genda uringane n'imisozi hariya. Tutarasezerana, uburinganire babireke. Akarengane, njye ndinganira. Abandi ni uburinganire. Ariko wowe tunyuranye mu rwego. Twese turi abantu. Ahantu twariganira ni mu gitanda honyine. Ngira mbasohore. Ibi bintu ni uburinganire, niba atari uburinganire, nyakubahwa. Ikintu kindi kivuga, ongera aka kantu. Muyobo, uyu mugore wakomeza gutera ijambo, urumva akomeza kurya inzara, mu musohore dusezerane adahari, araza asezerana ibye, nanjye nsezerana ibyanjye. Urasezerana n'idarapo ryonyine. None se ko ari kugira, ari kurya inzara wanditse? Iryo nubaha iryo darapo birimo birumvikana. Ndabyumva. Sécurité. Nta. Uri muranyu? Yego. Niwongera kubona undi muntu uzanye akavuyo, utahamagara imodoka izibatwara, birumvikana? Yes sir. Ikindi cya kabiri, ugiye kuvuga ngo nshingiye ku byo maze kumva. Nshingiye ku byo maze kumva. Umugore wanjye nzamukunda mukuyakuye. Umugore wanjye nzamukunda mukuyakura. Imana izabimfashe. Imana izabimfasha. No gukomera amashyi. Ntabwo bamaze kukwemerera. Twagiye kuri Nyiramucyo. Nyiramucyo. Uramenya kubaha. Urafata ku idarapo, ugiye gusubiramo izi ndahiro. Yego nyakubahwa. Ugiye kuvuga ngo njyewe Nyiramucyo. Njyewe Nyiramucyo. Maze kumva iby'amategeko ya Repubulika Nzabazengereza ateganya. Maze kumva iby'amategeko Repubulika Nzabazengereza iteganya. Nemeye yuko. Nemeye yuko. Makote ambera umugabo. Makote ambera umugabo. Tukazabana uko twabyiyemeje. Tukazabana uko twabyiyemeje. Kandi ikindi cya kabiri. Kandi ikindi cya kabiri. Agomba kumpahira nkaba nicaye mu rugo. Umugore Nyakubahwa. umugabo niwe uhaha, wowe biza ari inyongera. Nzajya kuhahira. Wowe biza ari inyongera we. Yego nyakubahwa. Aha. Ikindi cya kabiri, nemeye kuringanira nawe ahantu hose igihe turi kumwe. Ndabyemera nyakubahwa. Bisubiramo: nemeye kuringanira nawe Nemeye igihe cyose turi kumwe. kuringanira nawe igihe cyose turi kumwe. Maze kumva amategeko ya Repubulika icyo ateganya Nzabazengereza. Maze kumva icyo amategeko Repubulika Nzabazengereza iteganya. Ndabyemeye. Ndabyemera. Bagukomera amashyi. Mukazana n'uyu. Bamuhobera. Yarabyemeye ko nzamwira. Okay, njyewe Barayoga, nkurikije itegeko wa 15. Muretse bwana nyakubahwa, oya, buretse, buretse, buretse. Uturutse. Buretse. Uyu se waturutse umanutse mu bicu. Nta gasuzuguro. Amanutse mu Mundekere umugabo, ndekere umugabo, mundekere umugabo. Sécurité. Uyu mugabo ni uwanjye. Yes sir, yes sir. Uyu mugabo ni uwanjye. Yes sir, yes sir. Ndagirayo. Bigenze bite? Basezeranye. Bigenze bite? Makote ni uwanjye. Bigenze Ni bite? uwanjye, nta n'umuntu uzamunyagura. Ntasore mwebwe murambisha yuko Buretse. Bigenze bite? Uyu mugabo ra. Bigenze bite? Mada tuzi, mada tuzi, tuzi, bigenze bite? Wahehe namwe mwanga kumpamagara ngo mumbwire ko Yadukinishije. Yadukinishije. Mundeke. Yadukinishije, mada ni umugabo wawe? Ni uwanjye. Ni umugabo wawe? Baranabyaranye. Security. Yes sir. Ibipingu. Yes sir. Yes sir. Yes sir. Uramuhana nawe. Umugira. Uramuhana nawe. Umugira we. Basore. Mwe, Ntabwo mwe, nabyemera. mwe, Basore, basore hanze, basore hanze, basore hanze, basore hanze, basore hanze, basore hanze. 0001. 0001. 0001. 0001. 0001. Ujyanze mwese. Mujye ku rukiko. We, Basore hanze, basore ujyanze hanze. mwese. Turajyana. Basore hanze. Turajyana. Ujyanze. We. Turajyana. Yava mu nzira. Abo Uyu mugore ntabwo abo muzi. ni amanuka. Ihangane ihangane mwana Ni wa ibiki koko? Mwana wa, humura rwose, azakujyana, humura, humura, ni wowe muzabana. Yambonera ko uzi ko icyokere gisa cyiza. Ayi, ntabwo bishoboka. Byari birangiye neza. Ntabwo bishoboka. Uriya muntu aturutse he? Uriya mugore aturutse. Ntabwo ibi bintu byumva, ntabwo ibintu byumva. Amagara polisi ntabwo byava. Ntabwo ibintu byumva njyewe rwose, ntabwo ibintu byumva. Ni umugore wa Cyamakote. Tugende sha, hagarara, mwica ngo urukiko, hagarara. Banze, banze. Nzajya nje kureba umugabo wanjye bari gusezerana se, ntabwo yakira. Tega, tega ariko sha. Uzi inyenyeri wayimerewe, inyenyeri wayimerewe. Umuntu Kujya afata azajya abantu gushaka umugabo. Abantu nk'aba ngaba bigaragaza, baba bigaragaza, bigaragaza, bigaragaza mu rukiko. Bamuze, bamuze. Umuntu azajya abyarana n'umugabo, umuntu yambegeraga akankunda, none yisezeraniye. Sécurité, mujyane, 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 umushyire mabuso. Baba bahereye baza kuzana ibintu by'ibibazo.